ys inshuti mukundwaiuz nkazkomezubwe eza rer kdukurikirana umunsi ku munsi cyanecyane kui atandukane okubura amakuru agezweho ndetse namakuru yizewe detse namakuru utasanga handimakuru aacukumb yasesenguae ubuhangaz udukurikiane te zem kukugezmku gezeo ni amakuu yizewe avuamuwanda ndetse nhanze uyu munsi rero tujya kuba twagaruka ku makuru natwe atugezeho rwose ni amakuru ababaje ati agahinda aturuka mu gihugu cya burukina faso rero ni wa mugabo n'ubundi mwakunze cyane kumenya mukagira munini impanga ya perezida paul kagame uturuka mu gihugu cya burukina faso rero usa neza neza na nyakubahwa repubulika paul kagame wagira ngo ni impanga koko cyangwa se ukagira ngo ni umwana we kandi nta n'aho bahuriye nta n'isano na rito bafitanye ndetse nta n'ubwo uyu mugabo arabona na nyakubahwa perezida paul kagame cyangwa se ngo kagame abe yamubona amaso ku maso n'ubundi ni abantu bagiye bakomeza kuvuga ko ngo bavukana cyangwa se ngo ari impanga ye ariko ni mu buryo bwo gutebya bakagenda bavuga ati ni impanga ya perezida cyangwa se ni umuvukanyi bavuka impanga abantu rero bagenda bavugaho amagambo menshi ibi rero baje kuba babimenya mu mwaka wib na makumyabiri na rimwe nibwo abanyarwanda baje kuba babona uyu muntu usanaye neza neza nanyakubaha repubulika paul kagame uturuka mu gihugu cya burkina faso inkuru rero tujye kuba twakugezaho kuri uyu munsi kuri uyu mugabo neza usa no, na paul kagame aho abantu muri bibi na makumyabiri na rimwebagiye batera amakomenti bakimara kumubona bavuga ko neza neza niba afite abana ngoahubwo harimo n'uwsana kagame neza ngo kubera ko ngo bose ntabwo ba basa guttya ngo ahubwo babasa neza ngo na paul kagame rero bakagenda bamwe bavuga ati ngo ahubwo hari isano wenda ryaba rihari kera ngo wenda mu bisekuru bya kera ariko abantu ni ntabagenda bavuga amagambo menshi ariko nta sano na rito bafitanye uyu munsi rero natwe ni amakuru mabi atugezeho muri aka kare iyo kuba twagaruka kuri iyi nkuru iyi nkuru rero itugezeho nuko biri kuvugwa ko ngo uyu mugabo ngo yamaze kwitaba imana mu gihugu cya Burkina faso rero uyu mugabo usa na nyakubaha perezida paul kagame rero ni ibintu abantu babashije kumenya amakuru baje cyane kubera ko uyu mugabo bamukundaga bitewe n'uko asa n'umukuru w'igihugu wacu paul kagame kubera ko basa neza rero ni ibintu abantu bishimira kuba asa na nyakubaha perezida paul kagame Kagame ariko kumwe uyu munsi inkuru yageze ku bantu benshi bivugwa ko ngo yamaze kwitaba imana rero nta makuru yatubabaje natwe tukimara kumenya iyi nkuru byadusheguye umutima kubera ko uyu muntu natwe twamukundaga nta kindi rero twamukundiraga ni uko asa na nyakubahwa perezida paul kagame ndetse aramutse yambaye neza nawe akambara udusuti twiza nk'uko perezida paul kagame yambara ushobora kuba wagira ngo ni niwe hiyongeyeho n'ikindi rero nijwi akaba arifite nk'uko ndahiro amwigana yigana perezida paul kagame noneho wagira ngo niwe neza neza kuko ntiwabasha kubatandukanya nawe nuko uri kugenda ubyirira ku mafoto rwose barasa cyane cyane ku buryo abantu bagendaga bavuka imanga cyangwa se yaba ari umwana we ariko ibyo ngibyo nti ahantu bihuriye rwose kuko perezida paul kagame ni ahantu bafitanye isano na rito n'uyu mugabo ariko inkuru mbitugezeho nk'uko tumaze kubikubwira rwose ngo yamaze kwitaba imana hariya mu gihugu cya buri nafaso natwe byaduteye agahinda kubera ukuntu twamukundaga ni n'ibintu byababaje abanyarwanda benshi ariko abantu bagendaga bavuga ati byaba ari ibihuha ariko rwose ntago ari ukubeshya ngo yamaze kuba yakitaba imana rero natwe ntamakuru mashye cyane yaratugeze muri aka kanya ariko niba ari ijambero rubanye natwe ndagusaba rero gukanda sabusiyobu kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi ndetse nuko andno akantu kose tuzadushyiraho uzajya uhita ukabona ako kanya kugira ngo udakomeza gucikwa n'ibigezweho n'amakuru agiye atandukanye avugwa hano mu rwanda muri afurika y'iburasurazuba muri afurika yose ndetse no ku isi hoseamakuru yosetuga toyakugereraho muri tatanmeti mu makuru ya politique mu makuru y'imikino ndetse no yandi makuru agiye atandukanye tuyakugezaho gatanu ku kanda ugira ibihe byiza ro imana ikomeze kubana nawe ciao, ciao.